nibwo bukene mubona muri Afrika bwatwokamye. Dukeneye umugisha ariko udafite isoko, udafite inkomoko, kugera no ku rwego no mu rusengero byaduteye. Nyegageza mugenzi wawe mubwira ngo Imana iguha amafaranga, wicaranye avunje, Imana ive mu ijuru izihereza umuntu amafaranga mwicaranye, wakuye mukamuhereza kigakemuka. Abasore bari hano batari bashaka abagore, mufite ikibazo kubera ko abagore barahari. Komana ngo uzame umugore, nta bagore bari mu ijuru barino, bari Kicukiro mu gihe babashake. Murambagize Imana ngo yaravuze ngo Imana ngo nta bagore Imana ifite mu ijuru yarabaremye barino. Hari n'ikintu nshaka kubabwira abantu bose, urumva usengana n'umuntu ari aha ngaha mu rusengero agakomeza ati Imana ngo naje kugusaba amafaranga, nta mafaranga ari hano, amafaranga ari Nyabugogo, ari Kimisagara, mujye gushaka amafaranga. Hano ntago baza kuhasaba amafaranga, ahubwo bahazana amafaranga. Unkurikire, umugisha urahari, ariko icyo dusabwa ni imbaraga ziwakira. Zigira zite? Ntabwo ushobora kuzasarura ibyo utabibye. Nta mugisha uzabona udakora. Umugisha wose uva ku muntu yabibye. Urufunguzo rwa mbere rwaguhuza n'umugisha w'ibyo Imana yavuganye nawe ni urufunguzo rwitwa umwete, umuhati, kuraje. Mundebe iki? Umwete. Bantu babaye abanebwe baragiza ngo mundebe, baragiza ngo Imana yaravuze ngo tuzakira. Ntuzakira utagira umwete mu byo ukora. Niba hari ibintu birembeje igihugu, niba hari ibintu birembeje isi, niba hari ibintu birembeje umuryango, niba hari ibintu birembeje itorero, ni abanebwe batagira ishyaka, batagira umwete mu byo bakora. Igihe cyose utagira umwete ntabwo bikunda kuzakira. Uranyumva? Unkurikire. Ntabwo imyaka ufite wari ukwiye kuba ukirya iwanyu, jya kurya iwawe. Gira umwete ushake. Iyo utamenye ubwenge, iyo udashatse uburyo igihe cyawe ukibyaza umusaruro, uhusha umugisha w'ibyo Imana yavuganye nawe. Urufunguzo rwa karindwi, urufunguzo rwitwa ubwenge. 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 Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima, hari impamvu nishizane gushima. Isome itangiriro, wazanye Bibiliya, tusome itangiriro, ibice 26, umurongo wa 12, itangiriro 26, umurongo wa 12, turaza gusoreza kuri 22, itangiriro 26:12, tugere 22. Isaka biba muri icyo gihugu, muri uwo mwaka yeza ibirutaho inshuro ijana, Uwiteka muha iki? Uri gusoma? Uwiteka muha umugisha. Uwo mugabo aba umukire, agenda arushaho ageza aho yabereye umukire cyane. Yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi, atera Abafilisitiya ishyari, amariba yose abagaragu ba se bari bafukuye Aburahamu se akiriho, Abafilisitiya bari barayasibishije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko turuta cyane. Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cy'i Gerari aturayo. Isaka asibuza amariba bafukuye Aburahamu se akiriho, kuko Abafilisitiya bari barasibye Aburahamu amaze gupfa, ahita amazina se ya Yise. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babona miriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'i Gerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati na yacu. Isaka yita iryo riba Eseki, kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira, aryita Sitina. Avayo afukura irindi riba, ryo ntibaritonganira, aryita Rehoboti. Aravuga ati noneho Uwiteka dusize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Amen. 32, tangiriro 27, tugere kuri 30.
Mirongo itatu na kabiri itangiriro, makumyabiri na karindwi, tugere kuri mirongo itatu. Dusome. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye iki umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntikiswe Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isirayeli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati ni iki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Turarangiza mu rwandiko rw'Abaheburayo igice cya karindwi n'umurongo wa karindwi. Abaheburayo karindwi karindwi, some Abaheburayo karindwi karindwi, karindwi karindwi, ibice birindwi umurongo wa karindwi. Abaheburayo haravuga ngo ntawahakana ko uworoheje ahabwa umugisha n'ukomeye. Ndasubiramo, ntawahakana ko uworoheje ahabwa umugisha n'ukomeye. Amen. Nitwa Singira Nkabo Boniface, ndi umukristo muri ADEPR Sengera Nyarugenge, ndi umugabo, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, shumba wanyu, n'inshuti yanjye agiye antumira kenshi ansaba ko naza kubana namwe, kagenda byanga kubera inshingano nyinshi, ariko Imana yaciye inzira. Ishima ko uyu munsi tuza kubana mw'aya masaha mu gihe mfite. Imana ibishimirwe. Haleluya, haleluya, Imana ibishimirwe cyane. Muranyemerera rero uyu mwanya tuganire ijambo ry'Imana nkuko yabivuze. Ijambo ry'Imana rigira imbaraga, ni wo muyoboro w'ibintu byose. Ubuhanuzi bushingiye ku ijambo, iyerekwa rishingiye ku ijambo, indirimbo zishingiye ku ijambo, ibintu byose bishingiye ku ijambo, buryo ibintu byose bizaza wamaze kwakira ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Dawidi yavuze muri Zaburi 119 umurongo wa 11 aravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Iyo waribitse rero rigwiriye, ibije byose bibona aho bifata. Muranyemerera tuganire ku ijambo rivuga ngo imbaraga ziguhuza n'umugisha w'iby'Imana yakugeneye. Shaka kuvuga ku mbaraga zaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yakugeneye. Iri jambo ryitwa umugisha abantu bararyumva ariko sinzi ko barize. Ntago nzi ko mwese mwize amashuri y'ubuzima busanzwe atari ibigeragezo, kuko amashuri arimo ibice byinshi. Hari amashuri y'Imana, hari amashuri ya Leta, hari ibigeragezo. Sinzi niba hano hari abantu bize amashuri y'ubuzima busanzwe. Iyo umuntu agiye ku ishuri kwiga, isomo ryose agiye kwiga rigira icyo bita definisiyo. Yego, definisiyo ni ubusobanuro bw'isomo ugiye kwiga. Histoire, geography, mate, droit, ibyo byose bigira definisiyo kugira ngo ubashe kumva neza isomo ugiye kwiga. Twebwe rero ibintu by'Imana abantu baraje babyakira mu mwuka, nta definisiyo yabyo bagira. Yubwi umuntu ngo kwizera ni iki? Ndakurahiye. Gusenga ni iki? Umugisha ni iki? Definise umugisha ni iki? Hari umuntu wadukorera definisiyo y'umugisha muri tena akatubwira ati umugisha bisobanura iki ngiki? Abantu barawumva ariko ntibawuzi. Turanawigisha ariko natwe umuntu uko tuwigisha abantu bashobora kuba batabyumva neza bitewe n'uko tubyigisha. Iri jambo ryitwa umugisha ni ijambo riryohera amatwi. Yego, iyo umuntu umubwiye ngo Imana iguha umugisha, yaba umukire, yaba umukene, yaba uwize, yaba utarize, yaba ukodesha, iri jambo riryohera amatwi cyane. Kugera ku rwego musigaye munabyara abantu bakabita ba mugisha. Ntabwo mubizi? Mugisha, mama mugisha, mama baraka, nyira mugisha. Kubera iki? Iri jambo riraryoshye, abantu bararirwanira cyane. Ariko iri jambo ni ijambo rivugwa n'umuntu ugize icyo akorerwa akaribwira ukimukoreye. Mwanyumvise? Ni ijambo rivugwa n'umuntu ugize icyo akorerwa akaribwira ugize ute ukimukoreye. None se niko mubigenza? Kuki mwarisabagije? Urahura n'umuntu ngo mwene da ngo Imana ngo iguhe umugisha wikize. Umugisha ugira icyo ushingiraho, ntujye upfa kuza gusa
uhabwa abagize icyo akora kugira ngo awusabirwe. Kwerera kubera kutabimenya urahura n'umuntu yo nari ngukumbuye Imana iguha umugisha. Ubwo se akanza akanyenyeri umugisha umusabiye ushingiye kuki? Nibwo bukene mubona muri Afurika bwatwokamye. Dukeneye umugisha ariko udafite isoko, udafite inkomoko. Kugera no ku rwego no mu rusengero byaduteye. Nyakageza mugenzi wawe mubwira ngo Imana iguha amafaranga. Wicaranye avunje, Imana ive mu ijuru. Izihereza umuntu amafaranga mwicaranye, wakuye mukamuhereza kigakemuka. Umugisha. Umugisha. Ni neza. Ikomoka ku Mana. Ikubiyemo ibintu byose. Mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri. Munkurikire. Haleluya. Umugisha ni neza ikomoka ku Mana ikubiyemo ibintu byose mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri. Niyo mpamvu umuntu wese urahanga undebe ndabona hano akora muri telefone mundebe ntago bijya bikunda ari kwigisha ntago wandangarana ngo ngukundire bari byantwaye imbaraga ibi bintu. Niyo mpamvu umuntu wese urahanga yagenewe umugisha. Nta muntu numura hangaha Imana itageneye umugisha. Icyo wabuze ni imbaraga zisingira zakira umugisha Imana yaguhaye. Urahari? Muranyumvise? Umugisha ugize ute? Urahari? Abasore bari hano batari bashaka abagore. Mufite ikibazo kubera ko abagore barahari. Ngo Mana ngo uzampa umugore nta bagore bari mu ijuru barino. Bari Kicukiro mu gihe bashake. Murambagize. Imana ngo yaravuze ngo Mana ngo nta bagore Imana ifite mu ijuru yarabaremye barino. Hari n'ikintu nshaka kubabwira. Abantu bose urumva gusengana n'umuntu arahangaha mu rusengero agakomeza ati ngo Mana ngo naje kugusaba amafaranga. Nta mafaranga ari hano. Amafaranga ari Nyabugogo ari Kimisagara mujye gushaka amafaranga. Hano ntago baza kuhasaba amafaranga ahubwo bahazana amafaranga. Unkurikire. Iyo umuntu aje mu rusengero tuzazanye amafaranga ubundi abafite uko byamera kose mu rusengero tuhazana amafaranga ntabwo tuza kuhasaba amafaranga. Nyamara uri kubona ibiseke bibateretse imbere ahubwo hano tuza kuhafatira amabwiriza atubwira uko tujya gushaka amafaranga. Nta mafaranga ari mu ijuru ya hehe. Izi nyigisho mwize ngo mu ijuru ngo biranagana. Nta biriyo binagana, birino mu bisorome birahari. Ese murankurikiye neza? Nimuvuge ngo amen. Nimunkurikire amen. Nyamara muraza kunyumva, murumva mutinze ariko muraza kumva. Hari ibintu mugomba kwemera mukabyumva. Ni amahame niko bigomba kugenda. Hari ubwo butumwa mugomba kugeraho mukarirenga. He? Ngo fata igikapu ngo gihagurukane ngo shyiramo ntabwo ajyamo, ntayajyamo. Ntayo. Ntayo. Umugisha urahari. Ariko icyo dusabwa ni imbaraga ziwakira. Zigira zite? Simpamya niba mwasomye Bibiliya. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Isaka abiba muri icyo gihugu agira ate? Arabiba. Agira ate? Kucyumva wasarura utarabibye. Bishoboka bite? Ijambo ryavuze ngo muri uwo mwaka yeze ibirushaho inshuro ijana. Uwiteka muha umugisha. Niba ukeneye umugisha urasabwa kubiba. Ntabwo ushobora kuzasarura ibyo utabibye. Nta mugisha uzabona udakora. Umugisha wose uva ku muntu yabibye. Hatubwiye ngo iki muri 32 havuze ngo uwo mugabo aramubwira ngo ndekura. Aramubwira ngo sinkurekura utampaye umugisha. Umugisha urarwanirwa. Kugira ngo ubone hari igikorwa kibaho cyo kurwana. Nutarwanira umugore wawe, nutarwanira umugabo wawe, nutarwanira akazi kawe, nutarwanira abana bawe, nutarwanira permi yawe, nutarwanira diplome yawe, nutarwanira imyambaro yawe, nta birasaba ngo urwane. Mugisha wose urarwanirwa. Haleluya. Muranyumva? Havuze ngo iki mu Baheburayo? Havuze ngo nta wahakana ko woroheje ahabwa umugisha. Uworoheje ahabwa umugisha. Ntimuzongere kuvuga ngo abakire si abantu. Abakire bahesha abakene umugisha. Nta mukene uhesha umugisha umukire. Umukire ahesha umugisha umukene. Muhinduke abakire, mube abahesha b'umugisha.
muranyumva umuntu wese uri ahangaho ukeneye guhura n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe ngiye kuvuga imfunguzo eshatu zaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe uve hano uzitahanye nunyemerera ukumva amagambo ngiye kukubwira mu minsi iri imbere uzajya utubwira ngo nabonye umugisha kuririmba kuvuga kuwukora turawukeneye ufatika ufatika urahari baririmbye Jehova yari bavuze ngo kugira ifeza n'izahabu nabyo ni byiza kubaho neza nabyo ni byiza ntacyo bitwaye umugisha rero iyo umuntu yahawe umugisha ubuzima bwe burahinduka urufunguzo rwa mbere rwaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe ni urufunguzo rwitwa umwete umuhati kuraje mundebe iki umwete bantu babaye abanebwe baragiza ngo mundebe baragiza ngo Imana yaravuze ngo tuzakira ntuzakira utagira umwete mu byo ukora niba hari ibintu birembeje igihugu niba hari ibintu birembeje isi niba hari ibintu birembeje umuryango niba hari ibintu birembeje itorero n'abanebwe batagira ishyaka batagira umwete mu byo bakora igihe cyose utagira umwete ntabwo bikunda kuzakira uranyumva unkurikire ntabwo imyaka ufite wari ukwiye kuba ukirya iwanyu jya kurya iwawe gira umwete ushake umwete Imana ikakubwira ngo mwana wanjye ngo nzaguhera umugisha ngo rucuruza amandazi ngo nzaguha umugisha ukajya gucuruza amandazi saa tanu bayarya ryari amandazi bayarya bazindutse hano uri umunebwe uri uryamye Imana yavuze ko izampera umugisha mu mandazi byuka kare umwete niba ufite gahunda yo gusenga zinduka kuririmba umwete kubwiriza umwete guhanura umwete kugira ngo mbe naje ahangaha kugira ngo mbe ndahangaha ni umwete w'uriya mugabo mumubaze inshuro yampamagaye ko zingana yaratitirije agira umwete iyo utagira umwete ntacyo ugeraho umwete ni urufunguzo ruguhuza n'umugisha na Bibiliya niko ivuga iravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete haleluya ntabwo gusenga kwawe kuzagira umumaro utagira umwete haleluya urufunguzo rwitwa iki hari abantu bari hano Imana yabwiye ko izaha imodoka murimo Imana yabwiye imodoka nanjye yarayimbwiye aho ninde murimo Imana yabwiye ko izamuha imodoka ikamubwira ko izamuha n'umushoferi narambura ikiganza uwo nguwo murebe Imana yambwiye ngo uzampa imodoka ariko igitangaza ntigeze imbwira ko izampa umushoferi none ko yakubwiye imodoka ikaba itabeshye ubu none ahiguhaye wayimaze iki uze kuyitwara nta cyangombwa na kimwe ugira kandi Imana yarabivuze uricaye gusa Imana yambwiye ngo izampa imodoka gira umwete jya gushaka ibibanza hari ibibanza kugira ngo utware imodoka umwete iki nanjye yarambwiye ngo izampa imodoka mumva agashya rero kambayeho yabimbwiye inshuro nyinshi maze kubimbwira inshuro zirenze nk'enye ndavuga nti kandi wabona Imana iyimpaye reka njye kwiga amategeko y'umuhanda si yabanza njya kwiga amategeko y'umuhanda provisoire ku muhima muri Leta y'Ecole ngeze muri Leta y'Ecole nsanga biga ibintu byoroshye by'abana ngo imirongo ngo miremire ngo imirongo ngo icagaguye nkunda kuburoka ndabishobora ibyo bintu ni ngo amanota ngo 12 ngo umuntu ngabona ngo provisoire ndavuga ngo 12 koko nayabura ndiga ukwezi kose ngo imirongo ngo iki cyapa ngo kivuge iki imyaka 18 ngo batware ibiki akagira Imana mwe ibi koko ninde utabitsinda ukwezi gushize mwarimu arambwira ngo tugusabire code ujye kuri police gukora ikizami nimusabire code arangije asabira code amaze kusabira code nimunde bahanga ndagiye njya kuri police ku muhima bampereza mashini shyiramo code mbona ibibazo ngomba gukora biraje nkiritse ku bibazo sanga bya bindi byose batwigishije nibyo byaje ngo imirongo ngo icagaguye ngo imirongo miremire ngo imodoka ngo ingwingwe ndakora nyuma hari umupolisi ndakora ndemeza ku manota nkanze aho nemereza hazamo manota 11 umupolisi arambwira ngo sohoka watsinzwe ni hoya atubuze rimwe mana we nasohoka umushinyi uranyisha ageze hanze mwarimu arahamagara arambwira umukozi we watsinze ntinabuze rimwe arambwira ngo bibaho hano iwacu iyo watsinzwe wemerewe kugaruka gusibira ugaruke wongere wige rimwe uzahita uribona ntugire ubwoba uzatsinda subira gusibira mu mirongo
ndababara ndagenda ngezeyo ndakora icyumweru gishize arambwira ngo bari gutanga code n'umuntu twagufatira n'ubese ko turi gusubiramo bya bindi ntifatira code subira kuri police ngeze ku mwima nakije machine isizemo code neza haza kopi ya bibazo twakoze ubushize bwa mwakagira imana umunota 12 ndemeza ndakora nkiritse kwemeza ikizamini nzamuye amanota haza 11 mu police arambwira ngo sohoka watsinzwe sohoka mvuga ngo nubundi ni wacu ntaho twa imodoka mu nkurikire mu nyumba mwumva ukuntu satana ari umugome mwumva ukuntu aduca intege mwumva ukuntu tubura umwete ntahavuga ngo nubundi ibintu nisizemo nubundi wacu ntaho twa imodoka ntahanabivuyemo byarangiye mu kwezi ko hirya kwashize njya kwigisha Kacyiru cyari giterane cyo gushima Imana kitwa ngo garukushime haza umusore aza gushima Imana aravuga ngo nshaka ko mumpera Imana icyubahiro mukashimira Imana nabonye provisoire ariko nari maze gukora inshuro 38 dore umwete we inshuro 38 stade zose yazikoreyemo onorayini yarakoze ku bibuga yarakoze abona 4, 7, 8, 10, 11 inshuro 38 nasubiye kwiyandikisha nzongera nkore mu kwa 7 gira umwete none ni wanga ejo ni byongere komeza udepose komeza wa praying komeza wige komeza haleluya umwete kuki wumva imyaka ufite utatwara imodoka imyaka ufite kuki wumva utakiga imyaka ufite kuki wumva utakubaka imyaka ufite kuki wumva utakira urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki umwete biriwe mwicaranye ngo uyu mwaka ni umwete ko mutavuga no mu rusengero mujye mufashwa mujye mushyiramo umwete mujye mureka ibintu byo kwigira abanyakigali urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki umwete hako bizakunda utagira umwete mu byo ukora haleluya kandi kubona ndafashwa kubarusha kandi bitemewe birasaba ko tujya kuri reve imwe kugira ngo munyumve umwete iki umwete abantu bose bafite gahunda yo kuvuga ngo ntibazaba ikigali nabanebwe nta munyamwete utaba ikigali abaha base bakurusha iki bafite amaboko ane kuki wumva utaba ikigali buri kujya ngo gushaka ngo ibibanza ngo mu majyaruguru ugenda ntago intege nke ufite ntago zagutuza ikigali urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa umwete sisiteme no kuryama dutinze tukabyuka kare gahunda ni ukuvuduka materaniro yihuta ndirimbo zihuta ubuhanuzi bwihuta ibintu byose turasabwa gushyira umwete mu byo dukora haleluya umwete nagiye kwiga nkuze nagiye kuri kaminuza nkuze nagiye kwiga narashatse njya kwiga ngira madamu nti ufite diplome ya AD nange ndi ibisizi diplome zizatubesha muri uyu mugi ntekanje kuri kaminuza ahambira atari ko shede umwana ariga nawe uje kwiga kukuze wabiretse niho yantereka ngiyeyo ngiye nafite ubwoba ko nzasanga ari nge mukuru uriyo njya kagugodi mission mu kigo cy'abakoreye ngezeyo sanga ni nge muto sanga abasaza b'imvi sanga abasaza bafite impara tavuga ni Yesu we ni buryo se n'abasaza basemo umwete ngira ibyago banyica za gati y'abasaza babiri bakajya basinzirira rimwe turi ku rufunguzo rwitwa umwete mu nkurikire neza bakajya basinzirira rimwe turi kwiga umunsi umwe barasinzira nko muri ibumoso namubwira nti muze kuri gusinzira profeseri natanga ikizamini ko nta magrupa ajya atanga uzasubiza iki arambwira ati wa mwana we uretse amasezerano ufite kwiga ushaje si ikintu ati kari agatotsi nari ndi kumva karyoshye ndamubwira nese ko bambwiye ko ufite amafaranga ya pansi y'ujya uhembwa wabiretse uri kurwana n'iki arambwira ngo imana yambwiye ko nzaba dogiteri none hari umuntu waba dogiteri atarize ati ninshaka nzajya nze sinzirire hano ariko byanga bikunda ibintu imana yavuze bizasohore umva ijambo yambwiye ryantangaje yarambwiye turacyari muto ukomeza ukanyakanye ntucike intege aho kugira ngo upfe wambaye isengeri uzapfe wambaye karuvati god biraharanirwa nutagira umwete kuzagera ku by'Imana yavuze haleluya haleluya 12 itangiriro hajya havuga ngo Imana ibwira Abrahamu iramubwira ngo va mu gihugu cyaso ujye mu gihugu nzakwereka yamubwiye ibintu birindwi naratangaye yarambwiye ngo nzogeza izina ryawe mu nkurikire irangije yamubwira ngo nzaguha umugisha ese muranyumva iramubwira ngo uzaba umugisha iramubwira ngo muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi
azaherwa iki? Uyu mugisha wa Abrahamu warantangaje. Abrahamu yarakuye umugisha, niwe mugabo wahagurutse atazi yaje. Umwete abwira umugore ngo duhagurukira vuze kandi bivuze izahita ujyana. Ahagurukana n'umugore bagi Kanani mu ndebe mwese. Bageze i Kanani. Aho Imana yavuze nyuma y'imyaka 90. Imana nite ubwoba n'imyaka ufite. Shiramu mwete. Ku myaka ngo gukira yararenze ningahe se? Bakirira kuri ingahe? Bintu mwisizemo nibiki? Ngo ngiye gupfa, ugiye gupfa? Nta masezerano ufite urapfa nyine. Nyuma y'imyaka 90 Imana itabesha ireho umwete wa Abrahamu, ireho umwete wa Sara. Sara asaminda imyaka yararenze abyara umuhungu w'umugisha amwita Isaka. Isaka abyara Yakobo na Esau. Yakobo abyara abana 12. Mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa kane witwaga Yuda. Yabyaye impanga abyara Peresi na Zera. Peresi yabyaye Heseron. Heseron abyara Ram. Ram abyara Aminadab. Aminadab abyara Nahashoni. Nahashoni abyara Salomon. Salomon abyara Boaz. Boaz abyara Obed. Obed abyara Yesayi. Yesayi abyara Dawidi. Dawidi abyara Salomo. Salomo abyara Rehobowamu. Rehobowamu abyara Abiya. Abiya abyara Asa. Asa abyara Yehoshafati. Yehoshafati abyara Yoramu. Yoramu abyara Uziya. Uziya abyara Yotamu. Yotamu abyara Ahazi. Ahazi abyara Ezekiya. Ezekiya abyara Manase. Manase abyara Amoni. Amoni abyara Yosiya. Yosiya abyara Yekoniya. Yekoniya abyara Sharutiyeli. Sharutiyeli abyara Zerubabeli. Zerubabeli abyara Abihudi. Abihudi abyara Yakimu. Yakimu abyara Azori. Azori abyara Sadoki. Sadoki abyara Elihudi. Elihudi abyara Eliyazari. Eliyazari abyara Matani. Matani abyara Yakobo. Yakobo abyara Yosefu. Yosefu aramagiza Mariya. Mariya asaminda y'Umwuka Wera. Mariya abyara Yesu. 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 Aboneka. Haleluya. Nari ngiye kuririmba. Kambire kumuka wo kuririmba warumfashe. Nari ngiye kuvuga ngo yaratwimanye ariko Yesu ni mwiza akagira Imana. Yesu. Aboneka nk'umutambyi. Aboneka nk'igitambo. Aboneka aturutse mu mwete wa Abrahamu na Sara. Nugira umwete kuri wowe hazakomoka ikintu kidasanzwe. Ko kuzarinda upfa n'izina ryawe ritazwe. Nta n'inzu banditseho ngo Che Emmanuel, Che Claude, Che Maria, Che Rosa. Usiko kuko utagira umwete n'inzu zakwandika. Wenda nubwo ndi kugenda saza. Ariko mfite akantu gatoya nibura ntaga abantu bazavuga mfite agakobwa kitwa Ben k'imyaka 10 kavuga butumwa bajya banyita papa Ben nibura nzatahira ko ngako nagize umwete ndashaka mbona Ben naho uri gukanuye gusa gira umwete va mu mikino urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki umwete hari ibigomba kugabanuka mu buzima ariko uzi umwete muri gushyira mu bintu udafite umumaro bo bifite umumaro wenda bitewe n'inyungu mukeneye. Ariko ni gutangazwa n'abakristo, ni gutangazwa n'abarokore. Mbega umwete mwa Mariya mu byisi we. Buradi shower, baby shower, ifi shower, diririri. Mbega umwete, mbega umwete. Niko mwakagira Imana mwe. Ibyisi byatwaye abantu. Mwanya wo gusenga washize, mwanya wo kuririmba wabuze. Ahubwo abantu bafite umwete mu bintu ntazi ibyo ari byo. Urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki? Iki? Umwete! Urwo nurufunguzo rwa mbere ruzaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe nimuvuga ngo amen. Urumura rwumvise urufunguzo rwitwa umwete murarwumvise. Mukobwa ufite umwete ashobora kugurira umusore ifi, ariko umukobwa udafite umwete no kwirirwa rya mafi y'abasore bazagusuzugura wowe. Kwere gusabiriza wampaye bando wampaye mitiyu. Gira umwete va mu mikino. Umwete. Ese muri kunyumva? Cyangwa nabazana ibintu mudashaka? Birumvikana? Mushumba igihe cyose uzatunga abakristo batagira umwete mu byo bakora. Nta itorero ryagera, hahehe. Kera dufite tuyoboye abanebwe. Turasengana n'abanebwe. Niba ufashe umunsi wo kuwa kane, ukavuga kuwa kane nzasenga, kuwa gatanu ucuruza kandi. Byose ubishyiremo umwete. Usengane umwete, ucuruzanye umwete, ibintu byose ukoze ushyiremo umwete. Imana izaguhereza umugisha. Kiki nkiveho ariko bitumye nibuka bigishwa ba Yesu 21 muri Yohana. Bajya ku nyanja kuroba, munkurikire.
ku nyanja kuroba barobye ryari nijoro cyakumanwa cyangwa ntago musoma bibiri barobye nijoro kuko nta uroba kumanwa bakesheje ijoro cyangwa batashye mu ijoro hagati ryaracyeye bafashe zingana iki iko ijambo ryitwa umwete ariko abo bagabo bagize umwete mwaka na utekereze kujya mu nyanja kuroba ugakesha ijoro bateye inshundura kane bateye amaturane ubundi ngo bateraga rimwe bagakurura bagatoragura amafi yafashwe bo bateye ituru ya mbere bakuruye basanga nta n'igikeri kirimo ntibacika intege bagira umwete barongera baraterera bakuruye basanga n'ubundi nta cyaje saa munani z'ijoro barongera baratera bakuruye gatatu saa kumi z'urukerera basanga nta kintu kirimo batereye kane basanga n'ubundi nta kintu kirimo ijoro riberakeye ijuru rirabareba navuga rita aba bantu bagize umwete ntibatahiraho nijoro bakesheje ngo babona Yesu abagezeho arabwira ngo mbese bana banjye hari ikintu mwabonye barambwira ngo twakesheje ijoro turoba ntacyo twafashe arabwira ngo nimuterere inshundu uri muhengeri muterere irindi rimwe umwete mwagize ijoro mwakesheje ntago mwatahiraho nimwongere irindi rimwe ngo batera irindi rimwe bakuruye ngo bafata amafi manini 153 ku murongo wa 11:21 muri Yohana ngo bakuruye ngo bafata amafi manini 153 ndagira ngo utangarize nuterete Kigali bikanga jya Nyamagabe Nyamagabe nibyanga jya Nyagatare Nyagatare nibyanga jibugande terere ishundura va mu bintu by'imikino urasaba gutunga urufunguzo rwitwiki umwete akakumvikanye haleluya munyumve haleluya munyumve haleluya umwete ni muhugira mu bihe biri imbere umwaka utari washira cyane dusanga hano hanze haparitse imodoka ntago twese tuzana moto mufite parikingi ariko nabonye nta modoka nimwe iri hano umwete uzatuma muparika ahangaha murasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki ko mutavuga iki umwete kabisa muri Kigali kuhaba ni umwete babwira urufunguzo rwa kabiri urumwa rwumvise haleluya munyumve haleluya baririmbye haleluya usirimbe ariko unaterete imbyo gusirimba gusa udatereta uzashyiramo umwete usirimbe ushake na provisoire usirimbe unadepose uririmbe unapurayinge birakorana biruzuzanya imana izaguha umugisha amen urufunguzo rwa kabiri rwaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe n'urufunguzo rwitwa kwimenya kwisobanukirwa kugira gute kwimenya kwisobanukirwa igihe cyose utari wimenya igihe cyose utari wisobanukirwa ubaho nabi mundebe iyo utari imenya iyo utari isobanukirwa ubaho nabi wambara nabi urya nabi uryama nabi ugendana n'ingegera kubera kutisobanukirwa ariko iyo wamaze kwisobanukirwa ntiwicaraho ubonye nturya ibyo ubonye ntugendaho ubonye kuko wamaze kumenya uwuriwe nabwiye abajene Kicukiro hepfo ahangaho ubushize ubu imyenda y'abana nihenze ku isoko kubera iki abakobwa bakuru bose bari kwambara imyenda y'abana kubera kutimenya iyo wamaze kwimenya umenya imyenda igukwiriye umenya aho uhahira umenya aho wicara ese guhura n'umuntu amwaze ko umuntu amaze kumusirimo kusiga ufite amafaranga ushatse kuruhuka ushaka gufata akantu ko kunywa wicara ati ati nyamirambo kumarangi ati yaba igikoma cya 400 umuntu wisobanukiwe ajya kunywa igikoma kumarangi unywera icyayi he unywera fanta he wicara he kwisobanukirwa n'urufunguzo ruguhuza n'umugisha kwimenya ese akantu muri kukumva haleluya mundebe hano babwira aka kantu haleluya umushumba wanyu kwamaranye hafi cyumweru cyose mwivuga butumwa ibugande nibwo bwa mbere twari duhuye we yaransanzwa nzi ngewe ntamuzi duhura bwa mbere kwamaranye cyumweru cyose tuba mu nzi imwe dukorana umurimo umwe tugenda mu modoka cyumweru cyose kwamaranye mu murimo w'Imana Imana yigeze imbwirirambwira ngo mwana wanjye nzakuriza indege irabimbwira ngewe
kimwe nuko hano hari abantu Imana yabwiye izahuriza indege ngo bazajya hanze barimo hano ariko bicaranye irangamuntu Imana yabwiye ngo muzajya hanze uzagenda nirangamuntu turi ku ijambo ryitwa kwimenya kwisobanukirwa Imana yaje yabwiye ngo izanyuriza indege navuga ntese mwakagira Imana mwe indege nzaba njya hehe ariko Imana ntigira ubwoba bwo kukureba nakavukire n'imibereho ikakubwira ibintu bireze ibyo wibwira n'ibyo utekereza Imana irabimbwira bibaho ngaho mu bihe byashize mu mwaka washize mbona amafaranga antunguye ntiyari menshi ariko ntiyari na make nyarebye ndavuga ni gute umuntu umugabo nkanje ushobora kuba Kigali ntagira passport ndagenda ngura passport y'ibihumbi ijana y'imyaka icumi nta rugendo ufite nyikarasa mu byangombwa byanjye yo wisobanukiwe hari ibyo ugomba gutunga kubera ko wamaze kumenya uwo uriwe ngura passport y'imyaka icumi y'ibihumbi ijana nyishyira mu byangombwa ndavugaye nanjye ntunge passport Imana nigireba abantu bisobanukiwe nanjye ijye imbonamo mbone ko ni umuntu wisobanukiwe ibaze urabona passport nzayimaze iki noneho nyishyira muri document haciye ibyumweru bibiri nyifasha mbona umushumba arampamagaye yitwa Karenzi nabonye nyina yarigeze kubasura arampamagara arambwira ngo umushumba nitwa Karenzi mbi Kampala twarakubonye kuri YouTube uri kuvuga ubutumwa none hari urusengero tugiye gutaha turumva twifuza ko mubigisha bazaza kutwigisha nawe wazaba urimo ugira passport maze ibyumweru bibiri nyifasha ntinda yigira mushumba arambwira ngo none indege ukunda kugenda nayo ni iyihe kwisobanukirwa indege nkunda kugenda nayo narinzi iyihe ko narinzi Nyabugogo gusa nutisobanukirwa ndakurahiye uzabaho ubuzima bubi urumva iby'indege ntabyo narinzi ariko narinzi Rwandeya bajyaga bayivuga numva ndabwira ni mushumba indege nkunda kugenda nayo ni Rwandeya arambwira ngo ntuve ku murongo gume ku murongo tujye ku kibuga cy'indege tubaze uko amatike ahagaze itike turakatisha tuhirirwa ducata aragendeza ku kibuga cy'indege ati tubonye Rwandeya izaza mu kwa gatanu aya matariki aya masaha uriteguye nta kibazo mushumba ankatishiriza itike ya lele turu kuri Rwandeya arambwira ngo aya matariki bitegure uzaza ndaza mbwira madamu nti bankatishije itike y'indege arambwira ati witagura passport ari kuzajya gutegera Nyabugogo ati manisha kwisobanukirwa arangije arambwira ati Imana ishimwe koko burya nta jambo Imana igivuga ngo rihere warakoze kugura passport hakiri kare irwaneho wisobanukirwe madamu arambwira ngo uzamara iminsi ngahe nti nabonye nzamara iminsi itandatu arambwira ati iminsi itandatu rero ni myinshi urasabwa kujyana imyenda myinshi nti nta kibazo anzingira imyenda amaze kuzinga imyenda agiye gushyira mu gikapu asanga nta gikapu cy'amapine ngira ubure passport ubure n'igikapu ariko mureke mbabaze kutisobanukirwa reka mbabwire buri Imana hari ugiye gusubiza ihereye ko nawe ubwawe wamaze kwisobanukirwa ndagenda ngura igikapu igihe cyo kugenda kiragera baraza barafata bafite amamodoka banjyana i Kanombe fata Rwandeya ngira i Kampala nsanga baje kumfata nambwirije nk'iminsi ibiri pasiteri mbona nawe arahansanze ibyahabereye nawe warabyumva arabizi cyane umunsi wo gutaha baramperekeza ndaza ngeze mu Rwanda nsanga baje kunyakira i Kanombe barangirana mu rugo nsanga mu rugo batetse ibintu bikomeye ese ubiyumvira mu Nyabugogo ndari kuza kunyakira kwisobanukirwa n'urufunguzo rwa guhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe namaze ibyumweru bibiri mvuye i Kampala ndi mu Rwanda nicaye mu rugo mbona telefone irampamagaye ndebye mbona ni code y'i Burundi ndayitaba umuntu arambwira ngo ni umushumbanyo bayitoro hano mu ngagari Burundi tujya tukurikira tubona umukozi w'Imana dushaka gutumira ukaza kutubwiriza ubutumwa hano i Bujumbura niwe turashaka kubabaza rwose indege mukunda kugenda nayo ni iyihe nti bye bye Nyabugogo bye bye nutisobanukirwa uzahora Nyabugogo urasabwa kwimenya ukisobanukirwa kuko numara kwimenya Imana izamenya ikigukwiye yarambwiye ngo uzaza n'iyihe ndege nkaba ndi kuva i Kampala naje muri Rwandeya bari kuvuga ngo hari ibidege binini ngo byaje ngo bigire umunyenga ngo byitwa Kenya Airways kanjya mu gutwi itambwira umushumba w'i Bujumbura nte ngenda na Kenya Airways kwisobanukirwa mujye umenya n'amakuru cyambere n'amakuru ati ukatishije kuri Kenya Airways niyo ukunda nti yego ni Kenya Airways aragenda katisha Kenya Airways ndagenda i Kanombe mfata Kenya Airways nshisha muri Kenya baduhindi itujyanye i Bujumbura tugeze i Bujumbura nasanze baje kutwakira umukozi w'Imana asanga itorero ryohereje delegasiyo iza kunyakira uhagarariye urubyiruko uhagarariye abagore uhagarariye abagabo uhagarariye abana uhagarariye abadiakoni abantu batandatu buri wese afite ururabyo bampaye indabyo sheshatu ntapfuye ndi muzima barazimpaye ndazakira urasaba kwisobanukirwa nta uzaguhura urabyo utari wisobanukirwa
nutimenye uzarwakirira rusororo ariko wamaze kwisobanukirwa hari ibyo wakira ukiriho urufunguzo rwitwa kwimenya haleluya urufunguzo rwitwa kwisobanukirwa ntago umukobwa nkaba ro guteretwa nababonetse bose oya isobanukirwe ntago uguhamagaye wese witaba isobanukirwe nta ukujyana habonye hose isobanukirwe iyo utari wisobanukirwa iyo utari wimenya ubaho nabe mu bintu biduhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye natwe harimo urufunguzo rwa kabiri rwitwa kugira gute kwisobanukira kwimenya akozi b'Imana abantu b'Imana sinibaza impamvu hari twebwe usanga tutisobanukiwe harigende ukuntu twambara unagafata igipira arara nakabari cyazana gusenga kutisobanukirwa ugomba kuba smart ugomba kuba basirimu wajye imbere y'Imana karibu mwenda uraza kube ubereye ibiro ukavuga uko byamera ko ariso akose urafashe biboda boda ibikweto bihengamye isobanukirwa menye uriwe wose imbere y'Imana ese muranyumva cyandi kuvuga ibintu murimo muranyumva menye uriwe gutu tazimezire wambara imyaka ufite gutu tazimezire wambara kuburyo ugura ibyenda bitagukwi ariko mwabaye mutego iyo wamaze kwisobanukirwa umenya aho uhahira umenya ibyo wambara umenya ibyo urya umenya aho wicara ejo bundi abantu bakoze groupe banshyiramo baravuga ngo dukine kakawete ntabwo narinzi ibya kakawete ibyo ari byo bitewe naho navukiye dukina kakawete tumaze gukina kakawete fata agapapuro ntomboye mbona aho umuntu ntomboye mbona ni umuntu narisanzwe nkunda w'umuhanuzi ndaseka sese ngafata ntya mudamu arindi ruhande azahiruka nkayishimye arambwiye ati utomboye nde ndavuga nti bavuze ko nta muntu uvuga umuntu atomboye wiza kwica kakaweta ndakabika arangije arambwiye ati wanze kumbwira utomboye ntago mukubwiye ahita ambwiye ati nanjye se nkubwira uwo natomboye nta kibazo tubyihoreye bavuze ko ari ibanga arambwira ati nubwo utamumbwiye nyeshaho kumara amatsiko si wowe natomboye kandi kuba nta gutomboye ngewe ndanabishimira Imana ubiyo ngutombora nari kuzaguha iki komba mbona wambara ibintu bihenze ndavuga nti kwisobanukirwa ntago yampa biskwi iyo tisobanukiye bagufungira biskwi bagufungira ikintu cy'igishabarara kiri aho ngaho kubera ko ariko iyo wamaze kwisobanukirwa ugiye kuguha gift arabanza akabitekerezaho kavuga ngo uyu muntu namuha iki ariko iyo utisobanukiwe ugiye kuguha guha igishinwa guha igikweto kijya isobanukirwe gera ku rwego wisobanukirwa haleluya gera ku rwego wimenya umuntu najya kukugurira icyayi amenya hakujyana n'urufunguzo rwitwa kwisobanukirwa nimuvuge ngo amen. Mvuga rwa gatatu kwihute ufunguzo rwa gatatu rwagufasha guhura n'umugisha w'Imana avuganye nawe sinyigishira imirajyamo birimo birumvikana Imana ishimwe cyane urufunguzo rwa gatatu rwagufasha guhura n'umugisha w'Imana avuganye nawe n'urufunguzo rwitwa kwemerwa n'Imana ndetse n'abantu kwemerwa n'Imana ndetse n'abantu umugisha Imana yakugeneye wose uri mu bantu igihe cyose uzaba mu buzima udafite abantu bakwemera wikemerwa na bose ariko ni burugire bakiye bakwemera uzaba ute uzahura n'iby'Imana yavuze gute abantu batakwemera impamvu ndahanga hano kumushumba wanya nyemera atanyemera ntago nazahanga ndi hano kubera ko anyemera nutaba mu buzima ngushaka uburyo nibura uharanira ku Imana ariko umuntu uvuga ngo ngenge Imana ngifa kubinyemera yakwemera gute nikwemeza abantu ntago bikunda iyi kwemera ikwemeza n'abantu kugira ngo uhure n'umugisha w'ibyo Imana yavuganye nawe urasaba gutunga urufunguzo rwitwa kwemerwa n'Imana ndetse n'iki naba ngiye duhoreza guhura n'umuntu arabwira ngo ndakwemera Imana ishimwe ati none nshaka kukugurira fanta nta kibazo uziko yanjyanye Marriott ntubwa mbere nari ngeze kubera kunyemera gusa njya kunywera fanta hehe Marriott yaza kuba atanyemera se nayo kubigenzana haranira uburyo ugira abantu bakwemera kuko nugera mu rwego wemerwa n'abantu umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe uzawakira uzahura nawo uba mu buzima wigunga gerageza ushaka abantu kandi nawe ugira abo wemera muranyumva nawe ugira abo wemera kuko birivuga ko ibyo ushaka abantu bakugirira nibyo nawe ugomba kubagirira emera abantu nabo bakwemera uzahura n'umugisha irivuga umuhungu witwa Daniel. Daniel yemewe n'abantu baragenda babwira umwami baramubwira ngo ku ngoma ya so hari umwana w'umuhungu wajya gasobanura inzozi Daniel aje umwami amurebye
gatanu cumi na kane aramubwira ngo numvise bakuvuga abantu bavuze ku mwuka w'Imana aba muri wowe abantu bazagutangira amakuru urwo n'urufunguzo rwa gatatu uzaguhuza n'iby'Imana yavuganye nawe urufunguzo rwa kane kankorereza imenihute urufunguzo rwa kane kwa guhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe n'urufunguzo rwitwa imyanzuro wifatira ibyemezo ufatira ubuzima bwawe wowe ubwawe muranyumva mundebe ibyemezo imyanzuro ufatira ubuzima bwawe izaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe utari wagera ku rwego rw'icara ngo wumve ko wakira ufata icyemezo cyo gukira gukira kubifatika ni imyanzuro ufata fata umwanzuro uvuga uyu mwaka zaba ntaho iwanje uyu mwaka zaba ntwari modoka uyu mwaka zaba mbonye diplome wowe fata icyemezo nimuvuge ngo amen ntago nabona umwanya umbabwira uburyo nafashe icyemezo cyo kurambagiza ngewe njya gushaka nafashe icyemezo fata umwanzuro ndavuga ngo uyu mwaka ngiye ni tariki nayiseho n'ukwezi nyishyiraho ndavuga mu kwezi kwa gatanu ku itariki 19 2012 nzashaka icyo cyemezo fata umwanzuro ya kurambagiza nta gitandiye mujya mwirirwa bavuga ngo ntagira konte iyo ufashe icyemezo Imana ishyigikira imyanzuro wafashe ko ngiye nagiye kurambagiza ndibuka igihe kimwe madamu abantu baramuhamagara ngo atari kumugabo muzabana wamubajije icyo agira ku inama z'ubukozi giye gutangira wazamubajije icyo agira mutazakorwa n'isoni turi mu Nyabugogo muri restaurant itwa umucyo tumaze kurya arambwa atari ko sheri mu buzima busanzwe ugira iki eh numva icyo yakiramanutse ndabwaye ndikubwije ukuri umukozi w'Imana mu buzima busanzwe ngira bibiliya kandi niyo nagiraga ntago namubeshye bari mu nama baramubaza ngo se umugabo wawe yakubwiye ko agira iki ati umugabo wanjye yambwiye ko agira bibiliya mu nama ngo baraseka umwe aravuga ati ariko Jani we uragowe bibiliya muse muzajya murya ibyakozwe n'umwa muzajya murya Matayo muzajya murya Yohana yo ariko umwanzuro nafashe icyemezo nafashe Imana iragishyigikira imyaka 12 irashize mbese mugira ngo turya Matayo turya ibirayi turya ifiriti turya neza iwacu byatewe n'icyemezo n'umwanzuro nafashe nuguma mu buzima nk'ubwo ngubwo ukarindira ko uzafatirwa ibyemezo n'abandi bantu ntacyo uzageraho birasaba ko wowe ubwawe uba responsable w'ubuzima bwawe inzara yateye Samaria ababembe inzara ibariye baravuga ngo ariko bavuze ko ibyo kurya mu murwa bihari bafata icyemezo baravuga ngo ntago inzara itwicira ahangaha barahaguruka batera intambwe Imana iravuga ngo iki cyemezo bafashe ndabashyigikira intambwe bateye ngo bageze mu murwa w'Isamariya babumvise ngo umva ni nka burendezi bateye bati ibyo kurya bariruka icyemezo bafashe cyabahuje n'ibiryo nufata umwanzuro uzabaho neza ngo n'urufunguzo rwa kane kwaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe urufunguzo rwa gatanu kwaguhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe n'urufunguzo rwitwa gutanga byakozwe n'umwa 2035 haravuga ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa urufunguzo umuntu wese utarukoresha rwitwa gutanga kugira ngo uzahure n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe bizakugora Abanyafurika tugira ubugugu n'ukwirwa dusaba wampaye kandi akanyenyeri ma muhindura uburyo mwige gutanga nicyo kintu kizaduhuza n'umugisha Imana niguha bitanu menye ko hariho 500 atari ayawe niguha 100,000 menye ko hari 10 bitari ibyawe niguha umufuka w'umuceri umenye ko hari abantu muturanye bakeneye kurya umuceri igihe cyose twari twasobanukirwa ikintu kitwa gutanga mureke mbabwire nahaye umuntu muri 2013 mu kwezi kwa gatanu nari mfite umwana w'umukobwa w'ibyumweru nka bibiri avutse bantumira kujya kwigisha ku muhima ariko bantumira iwanjye abantu barayibanzana ibyo kurya ngo nabyaye uzanye umuceri uzanye igitoki uzanye amavuta barantuye bikomeye ngeze mu rusengero ibyo bavuga butumwa amagambo tugira zadukoraho ndavuga nti wanjye hari ibyo kurya Imana arayi nkore stoke nti narabyaye none abantu banzaniye umuceri kumbe mu rusengero harimo umuntu waburaye yaho nditakuma ndavuga abana bifite ikiganiro kuri radio umucyo saa 8 noneho maze kuvuga wa muntu aravuga ati byanga bikunda nidusoka arampatu arabimpaho nabivugaga ntazi ko hari waburaye maze kwigisha ca mu karyango kari nyuma yaho pasteur bicaye mpita mfata kamoto njya kuri radio umucyo bamaze gusenga ndebye ku ruhimbi arambura ariko yibuka ko navuze hano ya kuri radio umucyo azamuka yirukanka ashyiraho agatelefone kari gafite radio aza yumva ahagarara ku muryango wa Stipe Plaza nkora ikiganiro ahagaze hasi avuga ati namanuka aransanga hano arampa kuri ya muceri turi ku rufunguzo rwitwa gutanga
naramanutse nkigera hasi mu marembo yose president nsotse numva umuntu ahoze kubitugwa ati Imana igomugisha twigishije neza ntimurakoze atareka buryo no kumima ku rusengero twari turi kumwe ati wavuze ibintu Imana yagukoreye ati Imana yarakugaburiye ati none wa mucari wavuze baguhaye wampaye ikiro kimwe turi ku rufunguzo rwitwa gutanga ndabwira nti ngiye ntuye mu cyaha hafi hakuntu ya maison de jeune mfite gahunda singiye gusubira mu rugo kujya kugwa ku mucari mu rugo byangora ko mfite bibiri waba ari byo nguhereza ati byavamo n'imboga maze muhereza bibiri arambwira umpa nimero ya telefone muha nimero nditahira muri 2017 haciye imyaka 5 hafi 5 bona telefone irampamagaye umuntu arambwira ngo tuye ntuye mu cyavi kuri maison de jeune ati imodoka irahagera yego irahagera ati mukanye uhagarare ku muhanda nshaka kukuvugisha narasoze mpagaze ku muhanda bona herigisiraje mbona havuyemo wa muntu nahaye bibiri haciye imyaka 5 yarabyibushye arambwira ati buryo cyagiye twavuganaga nari mfite permis naye narabuze akazi nyuma ya cyagiye Imana aje kumpa akazi ntwarira ONG imodoka amaze imyaka 5 nyitwara nibutse neza wangiriye narinje ko kwitura shaka abantu baza gupakururire bino bintu bijyana naramuhaye bibiri urufunguzo rwitwa gutanga mu byitoze mu byige nibyo bizaduhuza n'umugisha wirya wenyine wikambara wenyine umuntu agira imiguru 10 y'inkweto amakoti 8 ibitambaro 20 umubimaze iki mwige gutanga mutoze ibiganza byanyu ukora nta mugisha tuzabona tutaye twasobanukirwa ikintu kitwa gutanga urufunguzo rwa gatandatu nihute ane ku musozo urufunguzo rwa gatandatu rwa guhuza n'umugisha w'iby'Imana avuganye nawe ni urufunguzo rwitwa kumenya igihe cyawe kumenya iki kumenya igihe cyawe buriya niba hari ibintu bituma abantu bahusha umugisha ni ukudasobanukirwa igihe Salomo yaranditse mu mubwiriza 12 aravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo uzavuga ngo sinejejwe nabyo igihe kigira imbaraga iyo wamaze gusobanukirwa igihe uhura n'umugisha w'iby'Imana yavuze ubu urugamba abantu dufite umuntu Imana yamushyira mu gihe cye aho kubyaza umusaruro igihe Imana imuhaye ngo yakire umugisha Imana imuhaye agapfusha ubusa igihe Imana imuhaye ndabaho urugero hari abantu barambagizwa bakanga uri hari igihe cyo kurambagizwa n'igihe kitari cyo kurambagizwa minkanyari yamara koza munsengere barakurambagije uranga igihe kirakurenga none tugusengere wewe wabyishye menya kubana menya gukora mu gihe cyawe haleluya giha abantu nyo umuntu ugeza abwira ngo ni musengere uri abantu banasenga n'abahanuzi bambona nabo barahuye n'ibibazo bikomeye iyo umuntu ugeza ahamagara ambwira ngo ni musengere ngo yahuye n'ikibazo mubaze ikibazo yahuye nacyo ndatangara arambwira ngo yasenze Imana ngo ayisaba telefone ngo yatache ngo none ngo Imana yarayimuhaye ni none se nsengere iki ati ni ikibazo mfite nuko umuriro usigaye ushiramo nta muntu umpamagaye nigihe hari igihe cyo guhamagarwa nigihe kitari cyo guhamagarwa rero iyo utari wabimenya abantu baguhamagara ukigira hatari mwakorumuga muri kurimba hangana na munyu mukobwa hangana ari kwantona kabisa fitijwe ejo bundi reza baryagoramye rigikunda ntona sha hari igihe mikoro bayikwaka bakayiha abandi ndababe igihe kiguha mikoro ubundi kikayikwaka niko igihe kimeze izi stage muri kubona twirwa duhagararaho harabazi banjeho haramashutimu yaririmbye harabahanzi baririmbye ravuga butumwa bavuze bari hehe igihe cyarabatwaye yutamenye ubwenge yudashatse uburyo igihe cyawe kibyaza umusaruro uhusha umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe ufunguzo rwa 7 urufunguzo rwitwa ubwenge urufunguzo rwuhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye nawe reka bari rwona nasorezaho ubwenge ubutandukanye n'ubumenyi ufite abantu bafite ubumenyi ariko ubwenge buva ku Mana ugasanga kenshi ntabwo mundebe z'umuhanuzi genda muzi muhanuzi ndamuzi Imana n'umbwiye ngo nzaguha ikibanza kandi nzakikubakira ndi Imana Imana irabivuga hari ubwo tubwira ariko twabura ubwenge ugasanga bibaye ibibazo asengera umuntu amubwira ngo mbonye Imana ikuriza indege kandi uzatunga amafaranga atari amanyarwanda amadolari aragenda
uwo yahanuriye yahise yurira indege aragenda agiye i Burayi ageze yarakira nyuma y'imyaka itanu yibuka wamuhanuzi wamuhanuriye ashaka nimero yo kuri YouTube byaroroshya barayibonye baratangira gucataza no kumuhamagara arambwira ati bwa buhanuzi wamuhanuriye bwarasohoye byarangiye burya ngiye umusigaye ntunze amadolari nk'uko wabihanuye none shaka kugurira fanta iyi nimero yawe ijya yakira amafaranga avuye hanze ati rwose irayakira nta kibazo amwohereza amadolari igihumbi ni miliyoni y'amanyarwanda ayabonye ahita ahamagara abahanuzi bagenzi be ahubwo ati Imana yavuze ko izaho amafaranga atariki yampaye nari maze iminsi mfite stress naniwe niho umuntu yajya akaruhuka akagubwa neza barabwira ngo ku gisenyi kuri Serena ufata chambre ukajya urya uryifi ukajyama ku mazi stress ihita ishira turiye kurufunguzo rwitwa ubwenge aragenda afata icyumweru cyose gisenyi miliyoni arayirya arayimara turiye kurufunguzo rwitwa ubwenge guhura n'umugisha bitaba gutunga urufunguzo aragaruka arasenga aba mu butaya arasenga hashize amezi atanu wa muntu ntangira amuhamagara ati n'umashaka kugurira indi fanta amwohereza amadolari 500 ibihumbi 500 ahita abwira bagenzi baterega ngiye mu iminsi Imana iri kungira neza n'amadolari ati ni he handi hagezweho ati Karongi kuri Betania muri Eperi ajya kukibuye ku mazi Saint Samir arayarya haciye iminsi nzarira muri ajya mu butayo kubaza Imana impamvu yamubwiye ikibanza ntikimuhe aravuga ati niba unyinye ikibanza wambwiye wampaye ibyo kurya Imana ati ikibanza narakiguhaye kera warakiriye kiri mu ndura kigendana buriya umugisha Imana ivugira utanga ahubwo hari ubwo uhereza abantu ariko bakabura iki ubwenge niyo mpamvu rero nshaka ko dusenga nta muntu n'umuri aha ngaha Imana itabwiye umugisha niki gituma udahura nawo hari icyo ubura hari urufunguzo udafite ariko wemeye kurwakira wemeye kurufata ni imbere y'Imana umugisha Imana yagusezeranije wawubona turirimbe dusenge tubwirize duhanure twige dusome tubyare ariko iby'Imana yavuze tubigire mu ruhare Imana yaguhaye ubwenge kugira ngo uhitemo yaguhaye amaso kugira ngo ubone yaguhaye amaboko kugira ngo ukore yaguhaye amaguru kugira ngo ugende ibintu byose Imana ivuze urasabwa kwakira imbaraga ziguhuza nabyo ndagira ngo umunyemerere dusenge umuntu wese uraha ngaha atekereze ku mugisha Imana yamubwiye atekereze ku by'Imana yavuganye nawe niki gituma bidasohora yituma bitagerwaho nta ruhari wawe ubifiteho imyaka ufite amahirwe wagiye ubona habaye iki kuki ibintu Imana yavuze haciye imyaka inganirya reka nsoreze kwaka turishe nanga gakeya umusore Imana yambwiye ngo uhaye umugore mwiza n'amafaranga yambwiye ngo ndi Imana ngo uhaye umugore mwiza n'amafaranga imubwira afite imyaka 30 igera muri 45 aravuga ngo menye Imana yarambeshye aravuga ngo ngiye kwibaza impamvu yambwiye umugore n'amafaranga ntibimpe ngo ari mu nzira ajya gushaka Imana ngo ayibaze ahura n'umukobwa umukobwa aramubwira ati ko mbona watanyura kujyahe ati wa mukobwa Imana yarampemukiye yaguhe mukite ati yambwiye umugore n'amafaranga imyaka 45 irageze arambwiye mfite 35 yose ntegereje ati yo ati nange uyimbarize yambwiye umugabo mfite 28 ngize 38 narinzi ko ari njye nyene yakuje uyimbarize nange impamvu ngo ageze hirya ahura n'igiti giteye hejuru y'amazi cyumye kiramubwira ngo ugiye he ati ngiye kubaza Imana impamvu yambwiye umugore n'amafaranga ntibimbe ati nange uyimbarize dore mba hejuru y'amazi ariko narumye kandi ibindi biti biba hejuru y'amazi biba byaratoshye uyimbarize impamvu ndatoha ati ndayikubarize ngo ageze hirya ahura n'intare intare amubwira ngo ugiye he ati ngiye kubaza Imana impamvu yambwiye umugore n'amafaranga ntibimbe ati nange uyimbarize impamvu inzara igiye kunyicira mu ishyamba kandi izindi nyamaswa zibona umuhigo ati ndayikubarize ageze ku Mana Imana yabwiye tuje gukora iki ati Imana nzanywe no kukubwira ko ibintu wambwiye utabisohoje ati nakubwiye iki ati wambwiye umugore n'amafaranga none imyaka yararenze ati ngo yigise ko mbere yuko ngusubiza mbere yuko nsubiza hari abantu mwe hari umukobwa nahuriye nawe mu nzira nawe wagize ikibazo hari igiti kiri hejuru y'amazi cyananiwe gutoha hari n'intare igiye kwicirwa n'inzara mu ishyamba kandi izindi nyamaswa zibona umuhigo Imana ati sinkigusubije banza usubireyo ahubwo banza usubirize abo bantu umbwirire uwo mukobwa ku musore wa mbere bazahura akamwishimira bazategura umushinga w'ubukwe ndi Imana nzabashyigikira ati ati naho igiti ati uzakibwire ko mu mizi yacyo harimo amabuye y'agaciro yabujije imizi gushora mu mazi kizashaka umukena yacukura yatwara kire nacyo gitohe ati naho intare uzayibwire ko umuntu izabona kabiri mu maso yayo atagira ubwenge izamurye araza ageze ku mukobwa umukobwa ati Imana yakubwiye ngo iki
Imana yambwiye ko umusore wa mbere uzabona ukamwishimira muzakundana Imana izabakorera ubukwe. Umukobwa ati buryo wa munsi wa mbere tujye tandukana. Umutima wari wabaye amakara. Numvishe nago kunza. Warese tukibanira. Umusore ati Imana ntumye kugita njye kwirirwa ndi ku bintu by'abakobwa. Abataye umukobwa ngo agiye kugita. Mwa basore mwe nimuve kubita idora abakobwa. Mugira ubwenge. Nase Imana akubwira ngo ukoreye ubukwe. Aho kurambagiza ukajya mu ishyamba ngo ugiye gushaka umugore. Abagore bari mu ishyamba. Skwara ona yabutaye ngo gushaka yabagore nta bari yo bari hano ageze kugiti ati Imana akugenga iki ati wagitiwe no buri bwenge Imana izakureka ati Imana ambwiye ko mizi yawe harimo amaweza habu menshi niyatuma udatoha ashaka umukena yacukura yakurema agurisha kire nawe ubeho igiti kitiko ndi kubona inkweto zagutambamiyeho wayacukuye ukayatwaruka yagurisha ugakira nange nkabaho ati ngiye Imana ntumye kuntare ntabyo kwirwa nshukura amabuye agashira ajya kuntare intare murebye aho ngati none se Imana akugiye ngo iki ati wantare wowe nutagira ubwenge nzari zakwica Imana yambwiye ngo nkubwire ko umuntu uzabona mu maso yawe kabiri aza ankutagira ubwenge uzamurye numuhigo wawe intare ati ntiwancika intare iramufata igirite iramu none se umugisha ntiyari yahuye nawo se ubwenge yabuze ukobwa yahuye nawe aramuta amabuye azahaba yacaragenda yishyira intare ndagira ngo ngutangarize ko umugisha Imana yakubwiye urahari urasaba gutunga urufunguzo rwitwa iki ubwenge muranyemerera dusenge izi funguzo tuzisabe murazishaka tubwire Imana duhereza umwete mu byo dukora tubwire Imana duhe kwimenya no kwisobanukirwa tumenye kwifatira ibyemezo murumva twasenga aya masengesho murabyifuza ngaho nimuhaguruke kwenye ngumushumba tambuke yegere hano hino dufashe mu uyu mwanya tubwire Imana ngo tukeneye guhora n'umugisha ibyo Imana avuganye natwe. Komera Imana amashyi menshi cyane.